gukoma n'ukuri ukwera nginishe ugaraza nkubite cyo nkunda nkubitira hamusha umuntu ngamubona uzagukubitira umuntu ushaka kuneretera sheri bimeze bite meze neza ntari ntabwo size nawe warabuze ntabwo nabuze cyane okay usa ahantu urahabona hati ahantu ni fresh pe hari uturabo twajya ni muri Edenira neza ni yababiri na Krisizi mani yarabivuze muri Eden nabivuze nakoreye umuti nawe zigankorera umuti cyane ari mu kazi ahantu niho haba byose gusohokera akayaga kukumva neza ahubwo se turaza kwibuka gutaha utazi iminota ingana niba turi kuganira umutima uba umeze neza umenye ko n'iwacu badukeneye nabo bigasimba heje umuntu aba igihe nyine nanjye ndibone nandi uwo nkunda sibyo ndakwemera reka neza ubuze iyo nkubonye yarahaba we umva umutima wuzura akanwa kandi akanwa umutima utagira akanwa utangiye gushyiramo editi nawe urabyumva byose bimeze neza ntabwo ari cyane abantu b'abakuru umukobwa wanjye namubona hakuye umutekerezo arananiranye ariko reka nze njye hahandi bavuga ngo ni muri Edeni ako nze mutimufashe uwo bari kumwe na Musizeri mu manegisi y'intwari reka nze kwere ndashaka guhangana n'uyu mutekano wa hano n'abasinzi ba hano bica umutekano bakagira ngo ntabwo mari ndabafata ndabakubita Bangira ahubwo ndetse no kurya turanywa oya n'inganda nuko twashaka gutema amara w'injisho turakubitwa n'iwawe ahubwo tugende uyu muzigo nabuze amagana abiri ntabwo amata ni magana abiri amata ni magana pande action ndabafashe bwa nimwebwe bakora umuziki soko mwebwe n'ibi bakurikwa bakurikiriye mu rugo iwanyu saraniwa ndafuna umuntu itonde turahuesha ubu wabonye irikono reko ngo warateruye umva ubundi warankubise okay urankubita undisha ibyaha tugiye kureba rero aho imyambaro zambarira sawa twagiye kabisa okay ndaje ndagukubita urumva ukubita iki tonde bayo tubyerekana bawitonze imbwa nk'izi zifasha gukubagira twagiye itonde umugabo wariye iki ndagukubita nuko namwe ndakumena nuko twagiye bikuru mwe turn akora izindi okay bite kumagarika kuko wirukanga cyane nkaho kutacankiye te sekirite vyorere bari banyishe ibintu hari abari bankoreye bari banyishe arakwishe